iyi nkuru murabigiye nayikoreye hashize umunsi nayikoze ejo ariko nyura hirya mvuga kuri iyi ndirimbo nayo nanze kubisohora hanze ntabwo njya breaking news ngo mvuge ngo bimeze uku nuko nakoze iyi nkuru nari mfite amakuru siko bimeze ntabwo element nawe ahara abyagiye arabizi mu bantu badashaka ko indirimbo isohoka element abirimo ko aravuga ati reka manze nishyurwe amafaranga mwanyemereye nimutayanyishyura indirimbo sinyizamo element ari d'accord cyangwa arabyumva kimwe n'abasebuja bakorana muri 155 urikumva ariko ikintu gitangaje hano hakaza message ziva kwa Kade avuga ati nge nishyuye element nta deni mufitiye turi kumwe so element rero nasohoke abantu bareke kuzana ibintu ngo babigarure bizemo kuzamo urwango haza amakuru agaragaza ko element we ku giti cye ariko kunanizwa n'abantu bafitanye nawe contract bamuyobora kandi bidafite aho bihure na contract ye agaragaze ko ari kumukanga twamagana 155 ahangaha biraza kuba bifite ireme byumvikane neza cyane ariko element we wenyine mu nama yakoze ejo bundi ninjoro akorana na timu ye timu ya element bakoranye inama arangije aragenda agira gute abimenyesha Kade bakiva mu nama yabwiye ba bose yuko agiye kumenyesha ibingibi bari kuvuga ibintu nani abimenya uyu mugabo Kade abimenya yabibwiwe na element mbere yuko abibwira Kade yaramaze kuvugana na ba bose barangije inama arababwira ati ngiye kubimumenyesha if they don't pay me ntabwo ngiye ndi bugiye gukorana nabo I mean ndasaba kuva mu ndirimbo niba noneho duce amazimwe niba Kade avuga ko yishyuye niba Kade avuga ko yishyuye element amafaranga yose akaba afite indirimbo aratinyira iki kuyisohora so gahundi rero amazimwe agomba gucibwa na element bro ndi kuzamura ntibikunde ndi kugenda bite so ibi bintu rero kugira ngo amazimwe acike we have to speak the truth tugasavinga uyu muziki ntabwo turi buze ngo dufate dukoresha amarangamutima no ariko nihaza element navuga tukabona ko element atigeze agirana amasezerano n'aba bantu bakaba bari kumutera ubwoba we bavuga ko bari buze kubaninga imikoranire yabo aho ngaho biraza kumvikana turataka 155 nk'abantu bafite ishyari badashaka ko umuziki itamere ry'umuziki rigaragara ndi kukuzamura sinzi impamvu waheze muri ntuzi umusa so twumvikane rero waje so element nasohoke agaragaze ko bitigeze bari abantu bari kumunaniza kandi bitari mu masezerano yabo aya masaha yego twemere ko bafite ishyari cyangwa badashaka ko akorana na The Ben ariko uburyo bakoresha ni bumwe kugira ngo ndirimo nisohoke ni ugukoresha amasezerano bafitanye na element ubwo buryo rero ntabwo bakoresha tekinike ya kimafia baramutumiza bamukanga ngo tuzakorera kuko bazi ko iby'amasezerano nta bihari muri contract deka iyo tekinike rero irapfuye ntabwo badukira bahita barangira niko bimeze rero ibi bintu ari uko bimeze niba ari uko bimeze bahita barangira kuko ntabwo bishoboka ntabwo wafata umuntu ngo mwabyuzinge umutegeke abakorana nabo umukangishe nuvuga ngo ahangaha ni ugukorera umukozi torture baba bagiye gutera ubwoba umukozi kuko umukoresha niba gutegetse ikintu akagushyiraho iterabwoba ibyo bigize icyaha ibingibi rero dekati ntimukoreshe amarangamutima reka nkubwize ukuri ko amakuru mfite ejo ntuza ahamagara Kade element bro yamuhamagaye bavuye mu nama abwira ba bose be bari abantu muri 155 ababwira ko agiye guhamagara Kade akamumenyesha ko indirimbo atazayisohokamo niba bataramwishyura amafaranga so we have to make this clear rero bivuze ngo umuntu ushobora kuvanamo uyu mwuka mubi ni element asohoke hanze akore statement please reka umbabarire ndabizi ko you need to save this music umaze imyaka n'imyaka uwurwanira ushaka mukuri ibi bintu urabizi ko najya mfata side ntabwo nongera kubisubiramo ukuri kwanjye ni uku nguku urumva ukuri kwanjye ni uku nguku kandi niko kuri that's what I stand by element it doesn't have nothing to do with the contract nta kintu kimwe bifite n'ibiki byose ibyo byose urimo kuvuga bihuriye ku kintu kimwe n'abantu badashaka kumva indirimbo element yakoze arimo amajwi na The Ben kuko bazi icyo element asobanuye kuri 155 am that's it
none ibyo bintu kankubaze dekati ibyo bintu bafite ububasha nta ubasha bafite niyo mpamvu mu mategeko badashoboka niyo mpamvu bamutumiza kimafia bakamukanga nk'umwana muri no game bakamubwira ati tuzakumenasa yarangiza akaza akavuga ngo bankanze nuko aziko bidashobora gukanga bitemewe so bibuze kuko si amategeko abantu bakanga abandi mane nuko yivuga gute niba bakanga abandi reka tubwire element ko nta muntu ufite ubasha bwo kumukanga muri iki gihugu niba indirimbo mu by'ukuri nk'uko message nabonye ivuye ku muntu wa hafi wiriya timu ya bakade ivuga ko bamwishye amafaranga yose reka ibi bintu biraza kuzamura umwuka mubi haze mu rwango which I don't like ntabwo byifuza kandi nawe ndabizi ko atari byo wifuza tugerega turare tubishyire mu mucyo 155 ni business ni company nubwo mbere mwumvise ntabwo ngina fashe side muri ikese 155 ni company sibyo yakoze investment muri element sibyo kubera giye muri landirimbo ariko kugeza amasaha bikabiri kugonga contract bafitanye nawe numukozi wabo mwafasha umukozi wacu murakora wa mukozi we ko mu byo twemeranyije ibyo ugomba gukora nibi nibi ngibi ko bigonga muri uri muri uribageza underlying relationship iri hagati yo company na element from kuva superficial kali company iraho ngawe nuyibageze ikibazo gihari cyose na Bruce Melody n'ibyo byose ibyo byose rero nushaka kubirenga ukabirenzaho akantu kagashuka kuko ngo it's just a company aho ibyo byo bro come on ibyo ngiyo tubirebe turanabizi ibyo ngiyo ndabyumva cyane ugeragaza unyumve ariko kankubaze aya masana bari muvugizi wa 155 ukubizi oya mpintu tumuvugizi wabo se ngeze kunyumva deka ndabizi niba ari ikintu cy'icyambere kikubabaza ni ukubona hari umuntu uri kudindiza umuziki nyarwanda cyangwa ntufata intera ntabwo wemera melodi mwirirwa muguruka ariko wabaye proud umunsi bamuhaye ijambo muri bigaragaza urukundo ukunda umuziki na inisho bizantu ushaka kuyigeza naho wayikuye tugende gakeya ni ukuvuga ngo uko inzira zose yaba yanyuzemo element aza muri 155 ntabwo bagiye kumufata ntabwo ari under table ni umukozi ukora full time ufite contract na company aya masaha 155 kubuza element ko asoka muri iyo ndirimbo nuko element naza avuga ati aba bantu nagiye nabo contract meze gutya ibi bari kumuzana ngo muri contact muri kumvangira muri cyo kuntera ubwoba aya masaha turahaguruka twamagane 155 ariko kugeza aya masaha nk'umukozi urimo kunyumva yarakoze abakoresha bakavuga ati ibyo wakoze ntabwo bishoboka warenze ku masezerano dufitanye so condition ni iyi ntabwo uri bwica amasezerano ntabwo indirimbo uri buyigaragaremo utishyuwe amafaranga duvuga na dufiteho 50% cyangwa 20% urugero wasanga muri contract ariyo mpamvu uza kuri live yawe dekati nakubwiye ngo SK 155 cyangwa element contract ye iravuga iki ndavuga ikintu gishobora guca izi mpaka n'iyi ntambara igiye gututumba nuko turi buze kureba amasezerano ya element afitanye na 155 nidusanga nta hantu bihuriye n'iki gikorwa yagiye amatabamenyesheje akajya gukora indirimbo korabo kandi bitari muri ayo masezerano icyo kintu cyawe uri kuvuga none na dekati ndaza kugiha agaciro kandi turaba ba mbere bo kwamagana 155 gutera ubwoba umuntu mu bintu bitari mu masezerano ariko nidusanga mu masezerano yabo harimo ko element ibikorwa byose bigifite aho bihuriye n'umuziki biri mu nyungu za 155 cyangwa 155 igomba kubigiramo inyungu mu bikorwa bya element byose bijyanye n'umuziki par exemple bakavuga ati indirimbo uzakora cyangwa ibikorwa uzakorera hanze ya studio ya 155 maybe uzafata 50% cyangwa 50 cyangwa uzabikora tuguha umushahara uhagije ibikorwa byose uzakorera na hanze ya studio yacu uzafatamo 20 dufate 80 tubyumvikane deka ndabizi uri umunyabwenge deka ati ntukoresha amaranga mutima aya masaha element akaba yagiye akajya gukora ibyo bikorwa bakamubwira ati okay wagiye gukora indirimbo n'uyu muntu
amafaranga bakwishyuye ari hehe ko dukeneye mu masezerano nkuko bivuga dukeneye 8 yacu cyangwa dukeneye 1% yacu nka company elementi akavuga ati no nkuko biri kuvugwa deka ntabwo ndishyurwa niba utarishyurwa rero ntabwo tuhamya ko irandira imisozi n'abantu bazishyura ntabwo twemera ko icyo gihangano kijya hanze tutarabona amafaranga yacu dekati 155 yabifite irihe kosa aha ngaha rero akaza urujijo ariyo mpamvu babwira ngo ibi bintu biraza kurangira twumvishe side ya element deka hakaza urujijo abantu bakonye na element bivuye kwa kade aravuga ko yishyuye element amakuru ava kwa element na basebuje bakavuga ko bataramwishyura niba cama zimwe nimenye niba ari ikibazo cy'amafaranga cyangwa atari ikibazo cy'amafaranga my brother Nongeye mbisubiremo ntabwo ndaza guhindura yego ukuntu bivuze rwose yabaye ko byabikwiye kuba bimeze buri munsi na byumva uri kuri no space yego pe that's how it should be niko business yakakwiye kugenda urumve igende kuri contract nkuko yanditse ariko godfather nongeye mbikubwire mbigusubiriremo aka kanya we are dealing n'ibintu biri bitaho bihuri na contract turimo turadiringa n'ikintu kimwe contract ntabwo tuyihakanye of course ari umuntu utemera ko ibintu byose bigenda mu mategeko twese turabyemera akakanya turimo turadiringa n'abantu bafite ikibazo cy'uko element urumva ikibazo ntabwo ari contract ikibazo bafite ni kimwe element yaduciye inyuma aragenda akora audio outside the 155 ayikora nanakade anyway by the way iyo ndirimbo noneho ikintu kinazamura n'umujinya cyane yari indirimbo ya Bruce Melody yatangiranye na Element muri studio nyine kwa kuno muhanzi azaba agatangira indirimbo nyine ugashyiramo ibishinwa n'iki nicyo kintu cyatangije kwa kantu kirishinwa kwa kantu kirishinwa so weto yarapfubye komeza so ako kantu rero kuko iyo ndirimbo noneho ari n'indirimbo Bruce Melody yaratanye na Element ariko za ndirimbo bakora indirimbo abahanzi benshi mu studio bakora indirimbo nyinshi batazigera babona cranga Element kuri we aba ari indirimbo ye kuko azirongazi kuko ari umuproducer umuhanzi wese uje mu studio ashaka kuvibinga bagakora akantu runaka iyo ndirimbo barayitangira nashyiramo ibintu by'ibishinwa ni ngugohereza nyine kuri zagenda n'icyo byose noneho Kevin Kadiniko yaje nyine aravuga ati okay Element nibwo yamuproposhe kumu iyo ndirimbo bumvye ndirimbo nziza a propose ko Ben yahijyamo Ben aremera baravuga ati sasa ntabwo twakora 155 kuko ako 155 urumva nyine bafitanye amabifu n'icyo byose tugomba kwigura hanze banyina bayikora mu ibanga rikomeye niko byakozwe mpaka bakoze n'amashusho impamvu ari ukuri no kora ko bitisaga zose zitigeze zibaho indirimbo igitangira kuko mwese muri hano kuri no space mu tubyumve kimwe Bruce Melody kumenya ko indirimbo atangiranye na Element irimo kurimbwamo The Ben niyo yari kuba ikiri muri audio ibyo bintu ntabwo byakuba byaragiye hanze cyangwa se umushinga warasenyutse burundu wapi ntabwo bigeze babimenya babikoze mu ibanga rikomeye until amashusho yagiye gukorerwa muri Tanzania amakuru ava muri Tanzania yuko Element atari mu Rwanda ari kumwe n'abari abasore so icyo kibazo niho byatangira rero ako kandi kumva ko byamaze kujya hanze muri social media ibice byose bakavuga ati si ibi bintu bizakirwa gute abantu nibumva yuko side yacu yakozwe ibintu nk'ibi ngibi tuzacika amazi tuzasuzugurwa that's the only problem niyo kintu ikibazo kiri cyo kumva yuko badashaka kumva indirimbo irimo Element urumva noneho bikarengaho akaba ari indirimbo yatangiwe na Bruce Melody noneho ni nagasuzugura gakomeye cyane kuri bara tipe niko babyumva bakavuga ati ngo ntago dushobora kubyemera indirimbo Kevin Kadera yishyuye ibintu byose barabirangije ikibazo si contract my friend it's not about to do contract natwe turabyemera contract buri muntu ntatwemera ko uruhande rwose ugenda kuri contract ariko it's bigger than contract ni ikintu cyo guhangana hagati y'abantu badashaka kumva ko element akorana no mu mwanzi wabo bita Tiger ari namo bamubwiye ngo tuzakubabaza kurusha uko twakoreye Ben ubwo ibyo bakoze ari byane mwanya w'umumba ngo Ben bagenge iwabo ngo mu babyeyi bagize gutya abantu ko bati ngaba abantu nibo bari inyuma ko bati wapi ngo nagatwe undi se warurubira inyuma ninde bita bikugaragaza nyene ka gakundi kose aba bitango bake ni bande bose bari abatipe bose ngo bazengurukana so mugiye kwemera abantu rero bigira aba mafia batangiye gukora muri no industry nyarwanda bitwara ki mafia nyine kugira ngo for the sake kwihisha inyuma ngo something like a contract n'ibyo byose kandi kuri kose tukuzi n'abantu bashaka kwigira ama mafia that's the problem this is bigger than this song it's bigger in a debate it's bigger than element it's bigger in a bigger nimba dukunda umuziki nyarwanda hari abantu bashaka kwigira aba mafia bashaka
kujya kumena sumuno kuvuga ati ngo ni ngo rimba kuzi bro nta ntaho bihuriye n'abazonga nka rohombi ibingibi nuko bimeze ngiye w'ijambo ryanje na hari suri umusa deka rero mbere y'ukugenda umba kusubira ikintu kimwe ibintu bimeze uko nibiza kugaragara ko ari uko bimeze elementi turamuhatira kuvuga agaragaze ukuri namara kugaragaza ukuri 155 tuyicure bufuni na buhoro uko niko baramwibwire ngo koko this is from huko bivuze kwa kundi nanye simbi hagaze ijana ku ijana urakoze ngiye cyo numvishe bavuze nyuma mu magambo yivire muri coach Gayere yego yavuze ati yabwiye elementi ngo ntagushobora gusenya 155 ndi hano ati nzakwereka so umva urumva rero tugende gati ya dadekate yaba yakanze ku mapumbu y'ingurube ntago bishoboka so ni ukuvuga ngo gahunda ukuntu imeze niba ari uko bimeze iterabwa mu Rwanda ntabwo ryemewe abantu barimo kutwumva bari hano ni ukuri kw'Imana ibintu nimo kuvuga uko byagenda kose kuri kose kujya hanze nyuma bazagaruke umusa uzakora ino space nanone uvuga ati sha tujye kwinegura tuvuge ibyo bintu twabwa kuri space koko kwa kumenya nibitabo kuri nzambara ijipo mu muhanda nirukanga amafoto nyafatanya posting none aya makuru wowe uremera ko kugeza aya masaha iri hangana ryabira bwanze kubera gatiro ni the ben na bruce melody ni the ben na bruce melody forget about contract okay none ku rundi ruhande ngenda kubwira ko ari Gayere na ntuza na Jimmy urumva yego se ngo nyine urabyumva nano igihe cyose cyo kugira Gayere hajemo Gayere na Jimmy kiba kinini nyine nta muntu n'2020 nubwo ati kubyemera Jimmy yabwiye elementi ko yabwiye Said ndashaka gucika amazi hari Said ndashaka gucika amazi kuko akanaka gucika amazi ndakaza kwazi kintu kimwe ni gute wakata umuntu uretse gato umuntu akaza kubati sha ufata amafaranga amafaranga yo ya this is about feelings man amafaranga ntabwo yagura feelings z'abantu babiri mu about feelings ariko noneho rekanze nkubwiza kuri the card ikintu ugomba kumenya waruzi ko when you play rega ntabwo umuntu rimwe ikosa ari utsinda izi feelings baramutse bazipayinze neza bakazishyira mu mategeko bakazishyira muri contract afitanye n'uyu mwana turagufite amasezerano byo akoze bigize amasezerano byose wasanga no muri contract bavuga ngo ni gute wagiye gukora kandi kazi mwibanga tutabizi kandi aya masaha uri umukozi wacu ni gute wagiye gukora akandi kazi mwibanga ukica akazi kacu cyangwa ukanyuranya uri umukozi wacu turakuwoninga ni gute wowe uri kubyivugira dekate hano ukavuga ngo yagiye kubikora mwibanga ese elementi kujya gukora ako kazi mwibanga akajya gukora indirimbo akarecording indirimbo nko kubivuga akayisohokamo ibyo ngibyo ntabwo bigongana amasezerano y'abantu ya company imufite uyu munsi aho niho hari ikibazo aho nta kibazo gihari kuko byasobanutse twabivuze neza impamvu atari ikibazo uvuga ngo mwibanga nyine ikuretse ngiye kukongera mbigusubiremo kugira ngo ubyumve uburyo atarimo n'ikibazo gukora mwibanga si ubwa yuko element yagiye atazi ko afite amasezerano cyangwa se kare hari amasezerano makwica element azi ko yavuye muri 155 azi ikibazo gihari azi neza asobanukiye neza what's between bands one second yavuye muri 155 cyangwa aracyayirimo nk'umugabo so muri country record azi impamvu yavuyemo urumva azi ko yavuye azi what is between ira Saidi urumva akaba zina Saidi yanuza yaba Ben n'ibyo byose ibyo byose arabisobanukiwe kuso umwana urumva so akurikije n'ukuntu game uwo mukino iyo ndirimbo yari giye gukorwa n'icyo byose kuvuga ngo yagiye ngo mwibanga yemete si umwana nyine kuko azi ko nyine iyo ndirimbo azi kugenda ni ibintu byisobanura ako ntibivuze ngo kugenda mwibanga wishe contract ahubwo nuko adashaka toxicity iza kwica uwo mushinga mbere yo kurangira urumva kubera ko azi ko bari abantu uko bamukanze
ibyo bamubwiye murumva yuko badashobora gutora rating y'iki cyo kintu kibo element akaba afitanye ikibazo nabo akaba amazi igihe kinini atishimiye uko ari hari yabivuze inco nyinshi abimakorera hari babwira abantu nyine baha yuko ashaka kwafa akajya gushinga studio akigendera murumva so kuri we none ngiye kugavuga naka kantu ntundi byose turabishyira hanze nta kintu dusiga inyuma ufite ndo amushinga yo koze kugira ngo yihenure kuri bona batipe urumva abereka yuko agasuzugura bamwereka nibyo bamukorera tugaruke kuri ya contract bavugaga yego bamuzanye bo bamuhaye amafaranga ngo yarekitire mabugeza ngo baramuguze ageze muri studio sanga bamutegeka gukora ibintu byose ariko badahembwa urumva ikibazo yagiranye na Bruce Melody element yishuje Bruce Melody amafaranga ya production amukorera Bruce Melody ajya kwa Gaeli aramubwira ati bimeze gushyira n'umuntu umutipe aramwiginoringa bamwiginorinze akajya akora indirimbo kuri abahanzi nabo ntibaje kumwaka ku mafaranga iki yakoreye ya production urumva nyine ubwo nawe akariye amafaranga mutunga so nawe aza gusanga rero arahantu yicaye ari stack urumva aravuga ati ndahantu ndi stack urumva ndahantu ntarimo gutera imbere we niko yabibonye anyway yaravuze ati ashobora kubona we yararebye akavuga ati anyway izina ryanjye brand yanjye nk'umuhanzi namaze kugira na production njye ubwanjye ndihagije ari naho Jimmy ba Jimmy bahise baziramo aravuga ati subundi Kevin Kade ni inshuti yanjye mbere magara ya element aba ari kumwana they are very like very very close Jimmy akaba ari mwene wabo wande wa Kade ndabizi you know so nahangwa byatangirira rero amubwira ati se nimba baganira akambwira ati I'm not happy ahantu ngiye wendi urumva so Kade akaba ati ngo wino wijyanye n'uno mukobwa wanjye urumva akushoremo ibiceri n'ibiki byose n'ibiki byose abantu se by the way like indirimbo ari muri studio bati reka dukore n'indirimbo n'ibiki byose man element ntaka ari umuswa man rampeti ni tumusuzugure ntaka ari umuswa reka tubwire ikintu kimwe rero kuri element rwego ntaka azi contract rise ibi bintu ari hano bishingiye ku kintu kimwe bishingiye kuri resentment iri hagati ya element na kana gakundi ko ari babiri kuko ntago bumvikana cyane umuntu bita buretse ntangije ijambo ryanjye cyane umuntu bita Bruce Melody na element nti hago bumvikana ntago wacu waka ibyo nayo yaje Bruce Melody na element muri space hano bivuga ngo abarije abantu muri space man muri space sumva akubwira gute we nawe nyine ukoresha logic urumva noneho kuba batumvikana ntuza rero kade yamushakiye easy way out muri iyo easy way out haziramo n'umushinga w'irandirimbo bashaka anayibikora kugira ngo amukubite nk'ikintu nk'uko abafite umujinya abantu ukavuga ati n'igiki kintu nabasigira cyanyuma kugira ngo babone ko nange umujinya mbafitiye hari ikintu bita ngo Molotov cocktail Molotov cocktail namu ni kurafuta petrol bagashyira mu icupa undi warangiza ugashyiraho umwenda ugacana ni ikintu cy'ikibombe kiriho made like easy to make bati ni gute nabasiga bacanye basukwera abanye na urumva nkahita nimanukira nange niko umushinga wakozwe ipe abyumvisha bati Yesu we nayo mpamvu byakozwe mu ibanga ku munsi wanyu muravuga ati twaba dupfuye element ukoze ibi bintu baramubwira ati uzibeshye ukora ibi bintu tuzakumena santire upfuye uzicuza so has nothing to do with the contract my brother ni ego na resentment hagati y'impande eshatu ahantu mpamvu ngiye ndi gusigara staka nuko harimo ibigize ibyaha kuko iyo muzanyemo ikintu kitwa menace ko umuntu bagiye kumutera ubwoba nonese mu gihugu cy'u Rwanda buretse gato mu gihugu cy'u Rwanda 2024 aha ngaho ni kuvuga nti no aho fete ni cyo bintu ni na ngari kandi ngubwire basi wenda reka do suppose ko twari wrong all of us we are wrong sibyo ariko tuvuge nimba mu byukuri koko habayeho menace yo kumenasa umuntu mukamubwira yuko ngo muzamumenasa harabo bita ngo bama sinzo ngo Mike ngo nimba akora ngo sinzi ngo umwanya afite muri leta ngo ukomeye urumva Mike wo mufane muri ibi bintu aracyarwana Mike wo mufane muri ibi bintu ngo niwe bari bashyize imbere ngarababwira ngo tuzakubabaza element rero yabagareba areba familye n'ibiki byose ravuga ati agira ubwoba ibi bintu n'ukuvuga birakomeye bro ibi bintu n'ukuvuga birakomeye rero mpamvu cyangwa ngo ibi ndakubwiye ngo ibi bigomba kuba bifite uzamamagaraho uzamamagare ndo ushaka tuzazane ba minister tuzane abashinzwe n'aba lawyers hano uko mbivuzaga kanya nzabisubiramo kandi eventually nzaba vindicated ukuri kwanjye kuzajya hanze nishaka bifata amezi 6 cyangwa umwaka from now muzayibona umva rero gahano ukuntu imeze niba element niba ndabizi n'umuntu umbabarire element nta kintu mfa nawe element nta kintu mfa nawe numu producer nemera ukora neza w'umuhanga umwana wirwanyeho ntabwo nshobora kumugira negativity ariko element niba kugeza amasangira murahikosa
ikosa mbara kuri element ni iringiri kubera iki aya masaha we atagira buri munsi yavuye muri country record adasezeye ibingi burabizi element ava muri country record uzukuntu yavuyemo deka aya masaha uburyo gushaka kuva muri 155 nabyo ntago bisobanutse tugenda reka cyatwa twumvikane aya masaha ugerageze kunyumva umva ngiye kurya manje ndashonje force n'igeze n'uyu munsi wose ubwo ijambo twe turaya kaheza nari undi muntu nawe tapfuna tapfuna cyangwa be ko hose umusaza kaheza Jean de Dieu mbere yuko muhi ijambo ndaje muhi ijambo bon appétit ariko ntugende so akaye icyo ndi kuvuga ni iki ngiki ndagaruka nari fresh icyo mvuga ni iki ngiki ntabwo ngiye nemera abantu bazo kuvuga ngo no ngo element icyo kintu ni ikintu bigize ibyaha ikintu kigize cyane ntabwo ambira ngo element ngo baje baramukanga bukanga baramumenasa muri uru Rwanda rw'uyu munsi iyo ni mvugo ngiye nashaka kumva kuko ntabwo bishoboka ahangaho kwa bari kurwana n'amarangamutima y'abanyarwanda bushaka kubereka ko umuntu ntabwo mu Rwanda wamenasa umuntu ntabwo ibyo bibaho urukumva so ibintu ni bibiri niba 155 ishobora guhagarika element kugyangano ntigisohoke nuko biri mu masezerano nuko biri mu masezerano icyo nicyo kintu cyonyine bashobora gukoresha kugira ngo icyo gyangano ntigisohoke sibyo hanyuma element aya masaha niwe ugomba gushyiraho kuri kugira ngo amakimbirane arangire n'iyi ndirimbo isohoke ariko niba kugeza amasaha message ziva ku musore wihirinze Kade akavuga ati ngiye kukinishuye nani kampani imufite ikamushyiraho amananiza naye amananiza Kade ugomba kwishyurwa amafaranga watanze kwanza nta mpamvu yo kuyishyurwa biravuga ko ari wowe ufite indirimbo urabuzwa n'iki gusohora indirimbo kandi ufite resiti warishyuye umuntu mwakoranye korabo ibi ngibi murumva ko bitumvikana Kade niba ufite indirimbo nkuko biri kuvugwa ukaba waramaze kwishyura element nkuko amakuru turi kuyabona indirimbo yishyire hanze element nagenda akayisuwinga cyangwa akajya kuyibanira kuri platform zawe uzamutware mu nkiko cyangwa umurege kuko ufite evidence mureke kuza kushyirujije mu banyarwanda tugaruke ku rwanda rwa element rero nkuko biri kuvuga niba element utarishyuwe amafaranga balance isigaye utarayishyurwa ugomba kwishyurwa balance indirimbo igasohoka ese iyi balance uri kwishyuza nayo ku giti cyawe cyangwa naya company igukoresha uyu munsi ntabwo tuzi contract ariyo mpamvu natanze umwitangirizwa n'abantu bari kutwumva ntimugendere mu kigare niba mu by'ukuri element ari umukozi wa 155 ntabwo tuzi imikoranire yabo nabo ntabwo tuzi contract niba yaragiye gukorera hanze ya company ariko mu masezerano bafitanye umusaruro w'umukozi wabo nibyo akoreye hanze ya company adakoreye muri 155 company igomba kubigiramo percentage ifatamo bafite right yo kumubwira ati wagiye gukora akazi kanaka umusaruro wavuyemo urihe element akabwira ati ntabwo baranyishura ntabwo akazi wakoze twemera ko gasohoka hanze tutarabona umusoro turabona amafaranga bataratwishura ni umukozi wa company anga tuze kubyumvikana hagati aho ngaho rero kugira mbere ko abantu basakoze bagashyuha n'imitwe twemeranye ko igisubizo kibi bintu n'izi ntambara kugira ngo zishyire tureke kubiterura ngo tubizane tubigire big deal element asohoka kore statement avuge ukuri na kadavuga ati naramwishyuye kuki mubuza gusohora indirimbo kandi umuntu wampaye kora bona naramwishyuye element azavuga ati waranyishyuye ariko ende 3 cyangwa ntabwo wanyishyuye tu kuko amakuru ava kwa element aravuga ko indirimbo itasohoka element atarishyurwa 155 ikavuga ko aramutse yishyuwe aya masaha element yishyuwe indirimbo yasohoka nta kibazo afitanye nabo yakoranye nabo ibyo bindi ari amagambo 155 rero niba yemera ko indirimbo yasohoka ibyo ni ibiki ariko hano dukoresha amarangamutima ngo tuvuze ngo nkoresha amarangamutima ntabwo muza guhindanya kampani muyisiga icyashya cyo kuvuga ngo yavuze kuri bumenasa umuntu muri uru Rwanda ntabwo ibyo bikunda ntabwo 155 cyane na yuwaka ariko ntabwo nakumva ko ntabwo ruko bimeze we have to be clear so Kade niba warishyuye amakuru mfite nuko iyo ndirimbo sinzi niba birashoka cyangwa ntabwo ari byo n'imikurikirano ngo wampaye amakuru aba yambeshye ariko nuko iyo ndirimbo ngo yakore muri 155 kandi igakorwa na element yewe bakishyura miliyoni 2 zo kugira ngo indirimbo ikorwe ariko amafaranga yuko agomba kujya muri korabo iyo ndirimbo atarayahabwa ari yari kwishyuza kugira ngo niba bayire kuri sohoke siko bimeze abantu rero bareke kurimanganya abantu that's the information we have right now
zishobora guhinduka ntago ziriho umukono wa noteri zishobora kuba ukuri ntihabo cyangwa ntibiba ari ukuri ariko ikintu giye cyagucya ikigihango kiveho ikintu cyamenase muri cyo guhindanya company 155 ko bashize uho umuntu menase yeremeti ni kigori bashiraho menase n'umwana muto muri kigihugu ntabwo z'amategeko amurengera kujya mushyiraho menase murazanaho n'imiryango yabo sometimes you have to be fair so ni company ni business muze kuzira nk'amaranga mutima this is godfather kugeza igihe turibona indi verisiyo y'ukuri ariko kuzanga mugafata company mugatangira kuvuga ngo ni menase nose n'abateroriste kuburyo mushobora kuvuga ngo 155 ngo yamubwiye ngo iramumenasa iramukanga yamukora iki ibyo ngibyo ndabona ko ni cyashya ntabwo ariko biri ikintu gaere cyangwa company ya 155 ishobora gukora kuri element ni ugukoresha amasezerano bafitanye muri contract bagifitanye akamugonga iyo ndirimbo ntisohoke bitari ibyo urwanda rw'uyu munsi ntabwo bakoresha iyo menace mu ngenda yamaganye ntabwo ishoboka ariko dusanze byarabayeho 155 ntekereza ko element afite uburenganzira bwo kubatwara mu nkiko ntabwo iterabwoba ryemewe mu gihugu cyacu akayizo ufata ijambo Akayezu uranyumva? Ndakumva papa. Umunyamakuru ibi bintu ntekereza ko ugira ikintu ubivugaho. Yawe bivuga pe kandi no ndirimbo ejo bundi muri weekend ku cyumweru narayumvise nkumva ari nziza cyane. Niko. No ndirimbo numvise ari nziza ahubwo bareke gushyushya abantu imitwe bayirekure twiyumvire abanyarwanda bumva indirimbo nziza nkikwera. Naho ibyo kuvuga ngo ntabwo izasohoka cyangwa se 155 ngo iri ishaka kumena sa element nkeka ko nkuko wabivugaga ari element n'umuntu mukuru n'umuntu ufite imyaka y'ubukure n'umuntu z'amategeko amurengera wa mugane ko ajya gusinyana nabo kontra nkeka ko hari ibyo bemeranyije kandi ntabwo niyo wayasinyeho byanga bikunda hari abantu yakonsirise bamugira inama ikako rero ibyo kuvuga ngo wenda bamumenasa ntago byashoboka ntago ngiye nange aho turabyumva kimwe ntibishoboka so rero ngiye ndumva mfite uruhande rujya kuba rutandukanye n'uruhari cyangwa se n'urwo mwebwe mufite kuko wenda indirimbo ishobora kudasohoka nkurikije uko nabyumvishe urumva baracya bo ngiye uko mbizi ku giti cyanjye nuko timing nyine yaba itaragera indirimbo izasohoka so ibyo ngibyo hari ibintu Dekati yavuze mbere mu kanya avuga ko muri 155 bitameze neza element ngo asigaye yishyuza abahanzi baho abishyuza n'amafaranga nyine ugasanga bibaye ikibazo ndetse bamwe banavuga ko yenda kuvamo ibyo ni inkuru ziri ku muhanda uko mubyumva niko n'abandi babyumva nanjye niko mbyumva ariko nkeka ko ibyo ngibyo bidakwiye kujya urumva nimbo kade yarishyuye indirimbo akishyuramo tujye nanone tureka gutwarwa n'amarangamutima kenshi tunavuge tunagendere ku bintu nyine bifatika nk'abantu bakuru rimwe na rimwe urumva nimbo kade yarafashe amafaranga akishyura audio akahagurutsa gadi hano Kigali akamujyana muri Tanzania agahagurutsa na The Ben na Element bakajya muri Tanzania bagashootinga indirimbo by the way element nta nubwo ayirimo aririmba chorus numvisha ari chorus aririmba umuna natwatuboro twe twazimuzimwe njye numva aririmba mu ndirimbo bindi ni gitero cya Cadena Ben baba baririmba igiswahili n'icyongereza so nkekereza ko kuba Cadena yareme yakikokora agafata amafaranga ye akajyana ku ndirimbo yose yivugiye ahangaha wa mugabo komeza oya nyeka ko kuba umuntu birababaje kuba umuntu yakwifata akemera kirya kimara kugira ngo akore ibintu byiza akajyana abantu muri Tanzania urumva bakamara iminsi urumva nawe n'amafaranga menshi cyane yakoresheje so kuba rero byagera hahanda avuga ati indirimbo igiye gusohoka tukumva inkuru nk'izo ngizo zirimo kudushyushya imitwe ngo ntirasohoka my friend ni ibintu bibabaje ni ibintu biteye agahinda nkeka ko wa mugani wawe niwo ujya uvuga ngo ntujye wemera akarengane n'iki nkeka ko ahangaha hariho ukwiye kwigaragariza n'abandi nyine banga akarengane bakwiye kwigaragariza bakamagana ibyo bintu so ntabwo ngiye nshaka kuvuga ibintu byinshi kadeko kadajati umva nkubwire kaye hari ikintu kwirengagiza mwese music murashaka kuyifata mukayizanamo amarangamutima gusa ariko ni business sinzi ko tubyumvikana
niba bakubwira ko element uretse gato niba bakubwira ko element kumuvana gayere kumurambagiza muri 155 sibyo umuntu yahawe amafaranga atari munsi ya miliyoni 100 cyangwa sinzi ariko ni mu ma miliyoni turi kubara n'ibyo turi kubyumvikana wa mugabo we turumvikana umuntu ntabwo ntimuza gufata ikintu umuntu yakozemo investment ya za miliyoni umwebwe mubizanemo sentiment twikiniremo ni business ntabwo element ntabwo ari umugore bagiye kurabagiza ngo wasaba byarabana urukunyumva niba 155 yaramufashe ikaje kumurabagiza kamuvana ahantu yarari ikamushyiramo amafaranga nuko barebye ko amafaranga azayagaruza azabona azatanga umusaruro kuburyo amafaranga agaruka siko bimeze ariko nimba amafaranga agomba kugaruka rero ntabwo agomba kuzamo amaranga mutima urakoze cyane uburetse gato yarero twumvikane araje element abaye umukozi wa 155 nko kuri umukozi wa RBA sibyo naje kukunda umukozi wiya ku giti cyanjye ni ihemba buri gihe kirageza nkiye mu friend no useka so noneho aya masaha element akagenda turikumva umukozi ufite ikigwa akorera urimo kunyumva wasanga uyu mwana bamwishyurira bamuha kosi wasanga bamwishyurira ama training urukunyumva hari kosi ziwasanga bamwishyurira hari byo mu costinga hari byo akostinga company kugira ngo akomeze kuba wari we turikumvikana baramwubaka hanyuma agafata ni nka aya masaha ni nk'ukuntu wowe aya masaha wafata ibikoresho bya RBA sibyo ukajya kubikoresha mu nyungu zawe bwite byagenda gute kaye oyeje itegeko rirabihanira cyane ndetse buriya niyo ujya gutangira akazi barabikubwira ko ibyo bintu bitemewe ntabwo wabikora urakoze cyane aya masaha rero uretse gato ntabwo kiriya kigo ari kigo nka RBA 155 ni ikigo sibyo ibikoresho nk'ibikoresho nk'uko nafata ibikoresho bya RBA ndi kuvuga ibikoresho bya 155 uyu munsi ibifite agaciro binahenze urukunyumva n'ubumenyi n'ubuhanga bwa element siko bimeze ko ntabwo 155 yaguze element ngo igure n'ubwenge bwe n'ubumenyi bwe nicyo baguze ntabwo baguze element mu mubiri baguze ibikorwa zakora urakoze cyane ibikorwa zakora mu gihe runaka bemeranyije urakoze cyane mu gihe runaka icyo gihe runaka niyo amasezerano ahari muri ibyo bintu muri icyo gihe runaka ni ibingibi turi kuvuga turi kumwe ariyo mpamvu navuze ngo ese element mu masezerano afitanye na 155 no kugira n'abandi bahanzi korabo biri mu nyungu za 155 ugerageze unyumve ariyo mpamvu ndikuvuga ngo ikintu gishobora guca aya mazimwe n'ibi bibazo erega reka nkubwire kuba biri mu nyungu za 155 nawe afite inyungu ze bwite aharanira inyungu z'ikigakorera ariko agaharanira n'izi bishobora kuba bitari mu nyungu za 155 ariko ziri mu nyungu ze izo nyungu ze ziramutse zigonze inyungu z'ikigo kandi afitanye n'amasezerano urimo kunyumva of course 155 zidefandi ivuga ati no mu masezerano dufitanye hano wayagonze ntabwo biraza kugenda gutya twumvikana ikintu kimwe unyumve niba indirimbo yarakozwe iranze bakavuga ati nk'umukozi wacu kugira ngo ugaragare muri iki gihangano mu masezerano dufitinye biravuga ngo umurongo wa 20 uravuga ngo element nukorana n'umuhanzi wo hanze indirimbo urukunyumva urasabwa iki 155 izatwara 50% nawe utwara 50% cyangwa se twe turakwishyura full amount ibikorwa uzakorera muri 155 n'ibikorwa uzakorera hanze ya 155 ibyo ngibyo ni umutungo wacu mu gihe tugikorana urukunyumva aya masezerano akaba ari ko ameze aya masaha 155 ntabwo yabiri kurengana ese Godfather reka nkubaze reka nkubaze ikibazo sibyo wowe uramutse uri umuntu muzima sibyo nkawe umuntu yaguha ayo masezerano ukayemera wowe wakwemera gusinya kuri ayo masezerano akuzirika umuntu akakubwira ngo ndakuguze wese byose ni ndakuguze wowe ibyo wabyemera ibyo ngibyo rero niba tutarabimenya tutarabyumva urimo kunyumva niba ibyo ngibyo tutaramenya amasezerano niyo mpamvu njya no kuri Rev Descartes navuze ngo ibi bintu tugiye kubivugaho ariko ukuri tuzaguhabwa na contract element yakoranye na 155 sinzi rero turi kubyumvikana aho turajya ikintu navuze n'uyu munsi nicyo mpagazeho ibintu ngiye ndi kwamagana
nukuvuga ko ngo 155 n'abayobozi bayo urubwo kunyumva ngo bagiye gutera elementi ubwoba ngo ni wibeshye ugasoka muri iyo ndirimbo tuzakumena sa urukunyumva ibi bintu nkavuga nti no ibi bintu byaba ari igihuha mu banyarwanda sinifuza ko kiza kuvugwa kuko mu Rwanda nta menasi haba turi kujyana nibyo ndi kwamagana kumvikana nibyo ndi kwamagana elementi rero araza kuvuga ntegereza ko ari uruze kugira ikintu avuga kuri ibi bintu impamvu adashaka kugaragara muri andirimbo ni iyihe amategeko contract afitanye na basebuja iramugonga ari impamvu bari kumubuza ese warashaka kuyisohokamo abari bakamugonga bakamubuza baramubuza bashingiye kuki agomba kubivuga ni kuri contract bafitanye nawe sinza turi kubyumvikana icyo ni ikindi cya kabiri nibyo ibi bihuha biri kuzahangaha bamuteye ubwoba bakamukanga bakamushyiraho ibyo bikangisho bigize ibyaha iyi ndirimbo nimugira ubwo biraza gusohoka kuko mu Rwanda ntatera ubwoba rihari ibyo ngibyo nimugira ubwoba indirimbo iraza gusohoka muyumve ibi bintu bigomba kuba clear abantu bari kuza gufuringa abantu bafate company bafate abantu bagiye kuba ngo ntabwo bibaho mu Rwanda rw'uyu munsi ngo dufata ntabwo nyafata Saidi njyana n'ukuri uko niko mbyumva vuze ngo twanga karengane rero ntabwo ariko tugendera muri santima ngo tugendere mu kigare tuvuge ngo abantu ngo banze kwindirimba isohoka ni radio se indirimbo ibibishe ngo banze kuyikina ni leta ntabwo bishoboka ibi bintu abantu baza bakavugira hejuru ko tuvugiye hejuru ibintu bikagaragara nabi murabizi ntabwo numvikana na bari abantu hari ibyo ntemeranya nabo murabizi ibyo bintu sinemeranya nabo ntibari shyashya ariko ntabwo bari buze kubasiga umwanda ngo bavuge ngo bari ntabwo bikunda we have to be fair cyo abanyakuri nta iki ni ikintu ngahibaza kangwa z'ikintu kimwe niba bari kwasiga icyashya ko bateye umuntu bakora nabo iterabwoba kuba ari bubamenase muri iki gihugu ninde muntu uzongera kubagana twumvikana ikintu kimwe rero ntabwo tuzatwubaka bimwe ngo dusenye ibindi baramutse bahagaritse elementi kugaragara mu ndirimbo nuko hari ibyo atubahirije mu masezerano afitanye nawe ntabwo gahere cyangwa ngo ufite ari injiji zo gutera umuntu iterabwoba ntabwo ibyo bintu bishoboka abantu barangara tugiye gukora space so kuvana iki kintu cyo gushyiraho igihuha kandi ariko ntabwo mvuze ko bitanashoboka nibigaragara ko elementi bamushyizeho iterabwoba tuzumirwa kandi tuzamagana iki kintu muri iki gihugu cy'uyu munsi 2024 kubona umuntu ashobora gufata umukozi we akamushyiraho iterabwoba nzamanzagara hano byamagane tubyamagane dukore elementi ubuvugizi areke guterwa ubwoba yewe nayo amasezerano aseswe ariko anatanda kuza hano mukavuga ko elementi bamuteye ubwoba mukazanamo n'umuryango ntabwo ndi kumwe namwe oya tuba abanyakuri n'ibindirimbo ndabizi bashobora no gusanga n'ibi bintu ari ukugira ngo indirimbo bayipromotingi kandi bayipromoted ariko mureke guhindanya nuko mbyumva ese wa mugani icyo kintu cyo bibaye ari drama bateguye kugira ngo wenda batwikire n'indirimbo urumva byo bitashoboka erega njye ntacyo bintwaye azironga tupromosi indirimbo y'umunyarwanda ikazarebwa n'ubundi zarebwa okay. Ariko washyujije abantu imitwe nanone ngo haje ngo umuntu bamuteye ubwoba ibiki n'ibiki mu Rwanda nicyo niho nibonye n'abahanzi urimo kumva batizera ubuhanga bw'imiririmbire yabo urimo kumva ntibumve ko ubuhanga bakoresheje n'imiririmbire yabo ishobora gupromotinga icyo gihanzi bakazagikunda uko kiri bakabanza abatazanye mu busambanyi bazanyemo urwango ibihuha n'ibi nk'ibi ngibi shame on you biramutse ari ugutwika no gupromotinga ibi ngibi nibyo tuvuga ntibiratangaje kubona igihangano udashobora kukigira umwimerere ngo abantu bagikunde uko ukabanza kugishyiramo drama n'ibintu by'amatiku kugira ngo abantu bazahurire bajye kureba icyo kintu nkwibutse ko ntabwo bazaba bagiye kureba iyo ndirimbo bazaba bagiye kureba iby'ayo matiku yavugagaho ntabwo muyamenye mu miririmbire yanyu n'imyandikire yanyu rero ariko ibyo ngibyo tubyibuka indirimbo ni nziza y'abantu bazajya kuyireba nta kibazo ntabwo ikintu mvuga icyo ntashaka uyu munsi abantu bagiye hirya cyangwa bagiye ibyo birabareba ntabwo na gato numva cyangwa nemera ko ngiyeho nimenya reality murabizi mvuga reality mvuga ibintu biraho ntabwo I don't give a fuck ngo umuntu arabaza avuge ngo ariko ibiri kuvugwa na statement n'amakuru mfite nonaha nuko elementi niba mwishyura amafaranga bamwemereye indirimbo bayibereye kigasohoka turi kujyana wa muvandimwe we kandi elementi nubwo bamufashe bakamugira umwana utavuga elementi yavuye mu nama ejo aravuga ati reka mbahamagare mbabwire niba batampa amafaranga yanjye indirimbo ntabwo iri busohoke ese kambaze
ko bavuga ko indirimbo bayifite kuki batayisohora niba ntacyo bari gutinya niba bumva ko bishyuye element kuki bidasohoka so abantu nibakunda ukuri mureke gufata 155 sinyemera nge ntekereza byonyine mfitanye n'ikibazo impamvu ni impamvu ki mu Rwanda ikigo nka 155 cyangwa rebo nka 155 idafite umukobwa kugeza amasaha iyo rebo iyo rebo isupportinga abazindi supportinga abakobwa ndacyafitanye n'icyo kibazo oya aba erega reka umva nkubwire gatifata icyo nicyo cyo cyo icyo cyo ntabwo nakemera uzi impamvu ntakemera none se 155 imaze imyaka ingahe ikora nuvuga ngo ni kampani iri kwiyubaka why not n'abahanzi bangaye imaze gusinyisha Bruce Melody na Kenny Soul sibyo ko element ni producer na abandi bakora izindi nshingano urumva ariko nujya kureba no muri nuza muri structure ya kampani habamo abandi bakobwa bakora izindi nshingano ibindi bikorwa bitandukanye sibyo iki cyo kuvuga ngo nta muhanzi ngiragira nanone aho ngo wabushaka guhindanya isura ya kampani ngo nta mukobwa irafasha kuko ni kampani iri kwiyubaka why not ejo itazamufasha cyangwa ejo bundi okay reka tubabikore bigire ko mu Rwanda dukunda agenda balance bashyiremo umukobwa tubona umukobwa muri 155 birakenewe ngivugira igitsina gore aracyari kare kandi nanone gukora business nibyo ihame rya agenda rigomba kubahirizwa mu Rwanda kuko turi hifoshi ariko nagira ngo mubwire ngo nta kibazo mubibonamo ibyo nibyo kuko ni kampani iri kwiyubaka ni kampani imaze iminsi mike ikora itangiye Nevano ejo cyangwa ejo bundi abo bakobwa uri kuvuga ariko mu zindi ntuza mu muzindi nshingano abakobwa babamo muri 155 azabashyiramo wabaga n'umwe ni Brian baramwirukanye niba ataranze gukorana nabo ari byo manyanga yabo Brian niwe mukobwa niwe uri muri 155 ntabwo akibarizwayo so icyo ni ukubwira ni iki ese yabagamo kuko ari akazi yabagamo ari akazi akora nk'uko ari sayini nk'uko Bruce Melody ari cyane cyangwa se ko yagenda akajya gukora without any payment ariko mwagiye mureka oya ashaka kujya gukora ari ibiraka none se wabo baguhaye akazi ubu nimba baguhaye akazi ngo promoting indirimbo yabo nturi gukora nturi kubakorera hari ubwo uba ntabwo ariko bimeze ka Yesu njye wicyo nshaka nakubwiye ngo amakuru aragenderaga byamaze kujya hanze nibigaragara ko shonuruketa na timu ye bagamba cyangwa bateye element ubwoba bakamushyira iterabwa muri kigo cy'urwara 2024 turitabaza ubutabe turitabaza inzego barenganura umunyarwanda ntarengane ariko iki kintu ntikize kuba ikindi kintu cyo guhindanya izina rya company icyo cyo nange ntago nakemera cyo guhindanya isura ya company sibyo ariko nanone abanyarwanda bakeneye kumenya ukuri kw'ibintu sibyo ntabwo bakeneye gushyushywa mu mutwe ngo tubashyushye mu mutwe ibintu bimeze gucya ngo indirimbo ntizasohoka ngo izagenda gute batazi ngo kiravuga kuri space avuze mu ki avuze ko bamuteye ubwoba bakanavuga ko n'umuryango we ntabivuze ibyo hano ntabwo bikorwa mu Rwanda aha ngaha turi ni mu Rwanda rega nakubwiye ngo element ni umuntu mukuru ajya gusinyana amasezerano na 155 yari yabanje kuyasoma avuga ngo ibingi bindabyemera nimba munsi abagukora indirimbo 5 ku mwaka nzazikora nimba munsi abagukorera abahanzi bo muri iyi company cyangwa muri iyi lebo bonyine gusa nibo nzakorera niba munsi abango nimba wenda mfite ubumenyi ubunubu ntazajya kubusharinga n'abandi ba producer abagenzi banje bakorera mu gihugu cyangwa hanze nuko ubwo ntibizagera urumva nawe yemeye amasezerano azikazayubahereza rero ni umuntu mukuru wemera agasinyira amamiliyoni n'amamiliyoni tujya twumva bamuhaye ntabwo umuntu ari umwana sibyo urakoze cyane ubwo twavuga ngo bamuteye ubwoba araceceka urakoze ako kantu aho ngaho rero nuko rekaze nkubwire nuko abantu bari kundakarira badije burana bakavuga ngo ntabwo ndi kwirengagiza ukuri buriya ntabwo ndi kwirengagiza ukuri Sherine yani yazamutse nango yazamutse nuko muri kubyumva nuko mutari kubyumva ntabwo element ntabwo ari umuntu ushaka gutera ubwoba ngo bamuteye ubwoba yuko twemeye ko bamuteye ubwoba kandi ku masezerano bafitanye nawe baravuga ati ntabwo gonza amasezerano ubikora gutya ibingira biratuma dushwana aho byashoboka ko ngo bamuteye ubwoba muraho ariko uyu munsi we bakwishyuye nakuvumbuye reka nze nkubwire Brian reka narakubwiye igihe kizagera mumenye ko Godfather ntabwo nk'ubwo mugize amahirwe
nkamenya ko element nkuko muri kuvuga bamuteye ubwoba nkabatura bufuri na buhoro ukabona ko ibyo rukuvuga bidashoboka iwacu kandi nawe urabizi Sheri ntabwo bikunda ntabwo bishoboka ikintu ndi kukubwira Brian nawe ugerageze uhite ukoresha amaranga mutima kandi bazi ikintu kimwe Brian uragira ngo nanjye nze hano mvuge ngo nibyo ngo bateye element ubwoba ngo element ngo yatutse ngo disi ngo victime ngo ni gute bamutse ngo bazamumerera nabi bagubwire Godfa ahubwo we nawe widuteranya nabantu wivuga ibintu tutavuze nta muntu ngiyewe nago njano kuvuga ngo ba umuntu bamuteye ubwoba ahubwo twe turi kureba ese niba indirimbo yarasotse ikajya kuri flyer bose bagapostinga kuri page zabo kuri mani nago wafata flyer ngo ipostinge mugifitanyemo utuntu twutubazo kandi kini ngiye wicyonzi cyo ngiyewe nzi neza nuko Kade yasabye ko ele ajya mu ndirimbo ye ere akabyemera akabyemera kandi akabyemera ntabyo kuvuga ngagahato urukumva iyo aba yarazi neza yuko hari amategeko amugonga ariko umbwira ati rero Kade ntabwo byakunda hano mfite amategeko nagomba kurenga urukumva ere azi ubwenge ni umuntu uzi gusoma ntabwo yapfa kujya muri ibyo bintu kandi azi neza yuko amategeko agomba kumugonga ahubwo twebwe ikintu tureba ese kubera iki uno munota ino ndirimbo igiye gusohoka element atayirimo nawe uvugisha ukuri pe aha niho ndi kugusubiza ntunyumve gateka amakuru mfite nyamara aya makuru ashobora kuba ari yukuri biravugwa ko nimvuga ngo biravugwa ko ntabwo nigeze mbona inyandiko ibihamya ntabwo nigeze na simfite n'amajwi niba mvuga ngo ndi kongera akantu nkavuga ngo biravugwa ko Brian impamvu muri kwirengagiza kanze nkubwire ni ukuvuga ngo ngiye amakuru yandi numvishe nuko umubosi witwa Jimmy sha nawe ngi bicere ibyo biragoye ntago bitambuka kabisa manzu nyumve uretse gato reka zengera ngo aho wumve biravuga nuko muri kubyirengagiza mukajya kure n'impamvu 155 ishobora gukoresha amasezerano ifitanye nawe igakasi yindirimbo niyi bara abantu baba barakoze ikosa Jimmy muyumbu urimo kunyumva yemereye element miri ibihumbi makumyabiri by'amadolari sizi biri kubyumva ndi kubyumva aya mafaranga kandi ayo mafaranga nayiki ntari urakoze cyane urakoze cyane urakoze cyane aba bose ba element baramaza ibihumbi makumyabiri amafaranga bagomba kwishyura nangahe ni ibihumbi makumyabiri ibihumbi makumyabiri bashaka kukwishyura nayo guha The Ben na Kade Collabo wano fite rwo ati no hano harimo ikintu kibyishye nyuma tutazi none se nangereka nkubaze element ni igiki ni element ni muntu ki kuburyo The Ben yajya gushaka indirimbo ko bakorana na element akamwishyira ibihumbi makumyabiri urakoze cyane Kade ni igiki Kade ni muntu ki wajya kwishyura element babana mu buzima bwa buri munsi bahorana kuburyo bajya kumwishyura ibihumbi makumyabiri kugira ngo bakunde bakorana element ni igiki ni producer ahubwo kugira ngo niho ba boss bavuga ati no hano hari ikindi kintu kibyihisha inyuma aya mafaranga nayo kugura uyu muntu bakamutwara ntabwo ari kwishyura kugura byo byibagirwa ko nago element aciriritse kuri iyo level bashaka kumugura urakoze cyane aya mafaranga rero noneho bakavuga ati okay niba ari ukwerekana ntekereza ko ahandi ku rundi ruhande bakavuga ati element kumuhereza ibihumbi makumyabiri muri korabo urimo kunyumva ni urwego rwo kumuhuma amaso urimo kunyumva kugira ngo bamwereke ko bafite amafaranga menshi uri kunyumva noneho kumubwira ngo ngwino dukorane akabyumva vuba kuko ari abahirwe cyangwa abantu bafite amafaranga hanyuma rero hanyuma nanjye mwibarize nanjye ndi element najya hari inyungu urakoze cyane hano turi muri business sibyo shumi yanjye niba element aka kanya afite abantu bari kumuhereza miliyoni 80 hakaba hari undi mukiri ushaka kumukubita ijana none se ere ari hano muri industry ari kwakora iki arimo arashaka amafaranga arimo arashaka ibiceri uri kumva rero nabwenge ntago bigomba kujyamo ibintu byo kugira ngo bice ibikorwa ere ubu bari kwicira kade kuko indirimbo ni iya kade indirimbo ni iya kade niba umubosi afite kwishyura 20 ere akamuhuma amaso ere ubwo namuhuma amaso azakurikira uwo mufungo ku buhanga bwa ere bwa ayo mafaranga rero yaheze mu magambo ahubwo rero amakuru nanjye mfite nuko umuntu witwa Jimmy n'uwo mufungo avuga ataburekura ariko arawufite kuba wufite se ataburekura byo bimaze arawufite kandi ararekura umva nkubwira ikintu aya mafaranga arayafite ariko none se kubera icyo atari niba aricyo kibazo ayo mafaranga se yarangije kwishyura ere kandi nkubwira ko ari cyo kibazo
aya mafaranga bayemereye ere mu rwego rwo kumva kugira ngo ahubuke ariko amafaranga ntago barayarekura aramutse arekuwe urukumva ere bamukoresha uko bashaka bati twagwaye 20 urumva n'ibindi tuzabikora ntago amafaranga ararekurwa ariko ibyo ngiye nakubwiye ko bivugwa we have no truth ntabwo dufite oya nange ibyo ndabyumva nawe wabyumvise noneho tugarutse gatoya Bria hano mfite amakuru message nasubiye ntiwayumvise nayumvise nziko nawe wayibonye sibyo batubwiye ngo iki batubwiye ngo nuko umuntu wayimpaye impaye kwako ntibayohereza rimwe ntabwo nyifite yahise igenda ariko biravugwa ngo amakuru ahari ibyo bivugwa wumva bivugwa yuko nuko umuntu witwa elementi yabujijwe kujya muri ntago ari ikibazo cy'amafaranga ibyo bibazo byabo by'amabifu amabifu ere atazi amabifu kadatazi arama kanono na bifu zari ntago ari kuvuga ibintu nibanabizanemo melodi ibintu ntago melodi abirimo ibi bintu bashaka kugira ngo bivanemo melodi babivanemo the band babivanemo uko ari biri hagati ya The Ben n'ubizanamo The Ben rero turabizanamo na Melody kuko ntabwo Melody yakwishimira kubona indirimbo igiye guturitsa ibintu ni bya coach na The Ben ntabwo ibintu rero wibuke ntabwo Melody ibintu n'ubizanamo The Ben ntabwo Melody yakwemera ko muri bino biboro rwose ibi biboro bivamo ntabwo ibintu reka ze nkubwiza ukuri ni ukuvuga ngo n'udashaka ngo tubigire ibya Kade na Element ukabizanamo The Ben turabizanamo Bruce Melody kuko Bruce Melody ntabwo yakwemera Melody iyo bavuze The Ben Melody abizama ate ko Melody uretse gato kuko haba harimo ayo mashyari n'ubuhinduro by'amashyari birazamo Melody kuko ntabwo yakwemera ko asohora indirimbo isohowe irimo abantu bafite ububasha kandi sowe buriya rero bitewe n'ukuntu yamabarujwe sowe yarafropinze fo kandi indirimbo nziza sowe yabatwaye ngo ibiceri byinshi cyane umva Kagame rero Kagame ndakumva itaba ari kwizeza kuri producer wa ryiza Kagame gateka Kagame bati itaba karame gateka karame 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 gateka karame gateka Kagame ariko mwana so tugende gake ya rero ye niko bibi Jimmy wawe rwose ku kintu kijyanye n'amafaranga arayafite ariko kuyarekura nawe ni wahara so tukiranga ubumve ugerageze kunyuma nubwo abantu bari kubirenza amaso ikintu nge ntashaka Brian na none urabizi neza yuko oya nge ukuntu nabyumvise nuko ikibazo kiri hagati ya Ben na coach ku bibazo ngo basanzwe bafitanye bitari ibi ngibi nahamagaye The Ben arambira ati ngo ndaje ngo uhamagare ntiyampamagara hashize iminsi ibiri paka kugeza ubwo The Ben atangiye kuzajya yibaza ati ni kiye kibazo mfitanye n'abaniga niba ari nimba urumva ubundi bivuga yuko The Ben check bivuga ko The Ben hari umufungo arimo gayere sibyo umufungo wa Danje uwo mufungo kandi Ben akaba tarawishyura kumva uwo mufungo rero Ben nawe akavuga ati ahubwo wenda iyi bifu yanjye abantu izi bifu badushyiramo njye na Melody twakaza ibyaje umusaruro tukaba twanakorakora bo tukajya no muri stade tukuzuza stade amafaranga yakinjira wenda na gayere umuntu akaba yanafata nayo amafaranga akanayamwishyura niba ari ikibazo cy'umufungo kikanarangira uri kumva gayere ariko nawe ukumva ko nyine urumva niba umuntu amurimo umufungo nanjye umuntu andimo umufungo njye ahita aba n'umwanzi wanjye burandye tunahuye nkurusha n'imbaraga nana wamushingura mibere ndakubwiye ngo rero urumva yuko coach nawe niba uwo muntu amurimo umufungo nawe nagagomba kubyishimira kuko coach nawe amafaranga yiwe nawe abafite ibintu bindi bintu agomba kuyakoresha urikumva niko bivugwa yuko Ben ari umufungo mwishi coach ariyo mpamvu coach atamushaka mu bantu bari around yiwe mu bantu biwe bahara ariko nanone nkibaza niba The Ben yakemera gukora izo ndirimbo na Melody bagakora ni uzi nk'indirimbo ya Melody na The Ben wa mana we ntago nzi ukuntu iyo ndirimbo yaba imeze pe irenze iyi ndirimbo izabaho none bagakora igitaramo bakuzuza arena cyangwa bakuzuza stade uwo mufungo niba ari ni deni bakawinjiza The Ben bakavuga tuwe The Ben turimo miliyoni 40 ntayo tuguha wowe unyine ubwo wakoze wanyishyuye bifuza ikarangira ubumenye yuko ibi bibazo niyo mpamvu nakubwiraga ngo nago Melody birimo nyine nuko ibintu by'inzangano n'amatiku nyine ubwo nawe atangura ahangaha rero nkagaruka ndangiza kano kantu gutya muze kunyumva ndabizi muraza kunyumva rega muraza kunyumva icyo ntashaka ni kimwe n'iki ngiki ugerageze unyumve Brian ntabwo nshaka kugira ngo twubake kimwe dusenye ikindi nituza tukavuga ko kuko elementa ya masaha ngiye ejo bundi amakuru mfite elementi yahamagaye Kade avuye mu nama
urimo kunyumva iyo nama ibyavugiwemo element yaravuze ati ko rero aba bantu ntago bashaka kunyishyura balance nkora iki urukunyumva nkora iki impamvu element urete gato impamvu element ari kubisunikira kuri bariya kuri company kugira ngo atabwire inshuti ye magara ko yanze ko indirimbo isohoka atari yishyurwa sinzi urukunyumva ariko kandi none se niba baramwemereye amafaranga mande ka nkubwira bayamuhaye indirimbo igasohoka menya yuko ayo makuru ari igihuha n'igihuha ndakubwiza ukuri yuko ikibazo gihari ntabwo ari amafaranga ikibazo ni indirimbo irimo ijwi rya The Ben irimo n'ijwi rya Element kandi Element ari umukozi wa 155 kandi Element ari umukozi wa 155 kandi The Ben afitanye ikibazo na 150 na boss wa 155 nuko ibintu bimeze kandi rwose indirimbo bitarenze ejo ndabizi neza yuko muzaba mwabonye yuko igiye gusohoka iriho Kevin Kadena The Ben gusa Godfather iyi ndirimbo nisohoka iriho Kevin Kadena The Ben gusa ni ukuri kw'Imana yo mwijuru ibi bintu bizaba bisa nabi ibi bintu bizaba bisa nabi bituma n'umuntu akeka n'ibintu bitanahari pe ni ukuri kw'Imana niba indirimbo flyer zarasohotse uri muri baza yuko yaba ari ikibazo cy'amafaranga uri muri baza yuko yaba ari ikibazo buretse gato nawe Godfather uri muri baza yuko yaba ari ikibazo cy'amafaranga banza wumve uri muri baza yuko yaba ari ikibazo cy'amafaranga bari gufata flyer bose bakayishyira ku mapage yabo kandi hakiri mu kibazo cy'amafaranga ntabwo bari kubanza bagakemura ikibazo cy'amafaranga hanyuma flyer zikabona gusohoka ariko mani kukina amafaranga na kadarika duwamuzana hano twamukoteza twavuga twese tugahaguruka ayo mafaranga kaboneka ariko indirimbo igasohoka niba ari ikibazo cy'amafaranga aho kugira ngo urebe kuri iki kibazo kirimo ubugome urakoteza miliyoni 20 uzibone umva Godfather reka kongera twongere tubisubire reka kongera ureka kongera ngo this nigga rimira abajijisha ngina space bendende ukuri no kumeze reka kongera kujijisha bwe ngo na amafaranga kusa amafaranga kugeza aka kanya kuri indirimbo yakozwe no kugira bigira aka kanya sa amafaranga nta kibazo nese uwo bita urumva buretse buze logic bivuga ariko se banza musobanurire ngewe hano Element na The Ben na abahanzi bose bari mu gihugu kimwe Element ni muntu ki ku buryo The Ben yamwishyura miliyoni 20 zo urakoze cyane oye byo reka tubyihorere kuko ushatse kubivuga kwati wewe ngo bikajya teza debate ndende ariko ibyo uvuze ni ukuri miliyoni 20 zahiye tubye tubireka so ukuri ni uko nguko rero Element yagiye mu ndirimbo arayikora akora amashusho akora sound n'ibyo byose na co sound irarangira akora n'amashusho yamaze kurangira ku munota wa nyuma ishoro rya hise abari bukavuga mu munyisho miliyoni 20 kugira ngo indirimbo ijyanze what kind of logic is that Mani baragiye no gufata amashusho uzi ko ubungubu uzi none ubu ikindi gihombo ubu kadagomba gushutinga ibintu bishyashya byo muri chorus kubera ko chorus ihere wari warindiri ubwiza ukuri kade nakora ibyo bintu ngewe ndabandi by disappointed kabisa ikibazo cyo nuko kadari bubikore none se biragenda kadari icyo ashaka nacyumvisha ndakizi icyo ashaka nuko adashaka yuko ngo indirimbo we kireba ni indirimbo yenyine just as a song urumva ariko ibi bintu bisibiga ibi bintu aya matiku nago debe nago ele ayarimo nanubwo kadari yarimo bano nabana nanubwo ari kadari ni hagati y'abantu babiri nako ni bane ariko bikomoka ku bantu babiri buri ni hagati ya gospel yageze kubivuga kare ni hagati y'abantu babiri ni The Ben na Bruce Melody ndetse nuko hajemo coach Gayeri na utumvikana n'ubita Jim umva nkubwire rero izo mpande uko arebyiri rero none uko umva uyuko bro this has nothing to do with the contract na bihuye n'ibiki n'abantu bamwe bashaka gukina game mu kimafia badashaka kumva yuko undi muntu bita Element ngo ego na The Ben ni embarrassment kuri side yabo itarigeze ibaho mu mateka y'isi ntabwo bashaka kubyemera mani bashaka no kwihisha under contract bakabwira abantu bose babajije ngo nuko atari contract ariko barabizi ko ari ego yabo bashaka kubona ibyo bintu kare kose kwivuze neza aha ngaha rero bashaka no kwitwaza bashaka no kugira ngo basobanure batagaragara nabi bitagaragara ko ari umuntu ako kantu kabigiye kumva yuko ibyo bintu byabaye batazi ahantu byabereye bakaba bati ngwaye ngo ni contract dufite mana umuntu babajije ngo ni contract itararangira ariko ntago ariko bimeze ariko urumva niba iyo contract ikibazo
No. Niko ashaka kwitwaza bakavuga gutyo kuko contract ntako. No, Godfather kugira ngo byemere. Kwitwaza bashaka kwitwaza. Nyine muvuga ngo biri kuvugwa ko. Ibyo muvuga ngo biri kuvugwa ko. Ntabivugwa ma, ntabivugwa. Ele ajya gukora indirimbo. Kadene wa musabye aramubwira ati ngiyewe mfite umuzigo ngo. Ese ubuze ko dasoka wavuge. Buretse nyine ese buretse na hanyuma rero arabyemera aravuga ati indirimbo ni fresh tugende barinda naho bajya gufata amashusho y'indirimbo ahubwo abanigana n'ubwo bazukuru umuniga yagiye ntabyo bazi nyine bari baraho nyine basa ibyo ni ikosa ufete nicyo kintu cyababaje mana nti kintu kimwe ntabwo ngomba kwabaza ni ikosa yee bagomba kurizira rero bari ni gute umukosa atakaza akajya mu buguza atakaza uburenganzira ahubwo ngo difa tuvuze ikintu cyiza tugomba kumenya ahubwo ni imibereho yabaye hagati yabo bantu kugira ngo abantu umukozi ajye kuva muri ajye kubakora ibyo bintu kandi ngo yabikoza ashaka kubaha isomo so the cat rero ahanga uganiye neza cyane kuva karo wari kwiyambura ubwenge kandi ubuhanga muri ibi bintu aka kantu uvuze mu brother uretse gato nuko kugeza aya masaha uretse gato uya uvuze akajambo nkunze uravuze ngo bashobora kwitwaza contract bafitanye nawe nayo ariko siko kuri ahanga hatugende neza uvuze neza cyane niba rero bari kwitwaza contract bafitanye nawe sibyo kandi ibyo yakoze bikaba bigonga bigongana n'amasezerano bafitanye nawe ah wisongera byica ariko sereka nkubaze wowe ese Godfather urabyemera yuko ele noke nta muntu umwe uzamasezerano ibyo basinye ariko ere ikintu twibuka ikintu yagiye muri 155 yagiye nka umu producer yagiye mu producer kanagenda hemutse Tumwe tokwesha your own logic. Urimo uwo urabuzanye urutangiye kuvuga utangiye kuziza element ibyabereye muri nuza muri country record. None si byabereye muri country record ajye no kuhava. The Ben we kazi byamubayeho na ba coach Gayeri yagiye kujya kumenasa umu producer wabundi ashaka iki. Nimba using your logic. Ariko se ntabwo muri kubwira mu kanya ko producer babaje gukora indirimbo ashaka iki. So niyo mpamvu ari muri mu kanya. Ariko se uretse gato. Ntabwo muri kubwira ngo simumaze kumbwira ko kade ari inshuti magara ya element. Kade nuri sa rwabihakana niko bimeze. So nuri se kankubaze. Uretse gato. Urumva The Ben ari kwima umwana akora. None se kade arusha ubwenge The Ben kuko The Ben yarayo element. Uburyo The Ben yari kuvuga ngo twumvikana. Uretse gato. Ku buryo The Ben yari kuvuga ngo ntabwo nza muri collab yo kusanyemo umuntu ukorana n'umwanzi wanje. Depende arenze ibintu nabwo. Ubumva rero he noneho hera ku logique ubumve ko ibyo twakubwiraga kuva kare rukuri. Gute. Nibyo twakubwiraga. Forget about contract. This has nothing to do with the contract. This is about umuhanzi The Ben na element bakoranye ndarimo. Okay. Niho birima niko niho rushingiye. Nta da contract anga. Pourcentage runaka bavuganye ayo mafaranga kandi agomba kuyatanga ko niba yari reka mutinge gato yandaje kamvugisha umugore ndaje
niyo mpamvu iyi space musenze agomba gusiga ayifunze nimba arimo kumva ako Godfather Godfather. Position yanjye ni ingiye oya imva uvuye kuri live agacunga kaza kuyobya abana akababeshya ibintu nah, ya yawe byose abanyarwanda nta ninjije imana ngo babyumva nango nyina rinjije ariko urandirara nta muntu numwe urimo kuvuga yuko cyangwa abimeze gutyo ukuri nuko nguko dufite side ebyiri ziziranu runuka sinzi n'impamvu bazirane niwe urumva byatangiye ari game biza kugira aho ngaho none haza mu rwango rukomeye cyane batangiramo ibintu none bahagoraza no kwivamo baraza kwivamo batangiye kuvuga ati tuzakubabaza nkuko twababaje Ben ngo dukube inshuro 20 urumva nuramo kukoze iki kintu nuvuga ngo batangiye kwemera bya byaha bya mbere batangiye kwivamo urabyumva so no kuvuga ngo hagati y'abantu babiri bahanganye ikintu kiri kumbabaza nuko Cardinal ndirimba ibi byose umuntu yavuga n'ubundi iyo ndirimba agomba kuyisohora sako sinzi impamvu ufite mu nyinshi Cardinal kuko ibi bintu nyine yewe mbambona mani mbambona nyine ibyo bintu ari ukuntu nyine ukora ikintu wowe uzi yuko nyine twese turabizi kada umva turabizi turabizi kada ari hiringa sibyo kada ni umuhanzi kada arakora cyane no ofete na cyo kwicyo namushimira cyo at least yagiye niyo mani ino move ni chase iteye ubwo mani no gukora ibintu ubundi birarenze ndabeshya no gukora iki kintu birarenze bro Nuko niba ari ya Kade urumva Kade niwe wasabye Ben ya Wasabye Ben kandi Kade niwe yazi of course yarazi anyway aha aka kantu yabwo nkakubwire Kade yarazi umubano wa element yarazi umubano wa element na kara gakunde n'aba bossi ndabeshye ndiyo ibyo byarabizi kuko barahorana muri studio nini shuti za barahorana muri gym bahora na hano hose ibyo byose baragane bihagije kugira ngo bamenye ibyo byose arabizi kugira ngo ajye kumva ko hari possibility noneho yuko element yakorana na Ben indirimbo akaba yanavugana nawe ahubwo bana yanavugana nawe n'ibyo byose akanamuha na assurance yuko ngo ntugire ikibazo ntugire ikibazo ibyo byose hopete hafi ya byose byakozwe na Kade which means Kade arazi neza what's going on bita bi backing ibintu twavuze byuko hagati ya karaga kundi na ntuza na element byumwe hari kutoke na gakundi cyane cyane wundi umuntu wari uri hagati ni coach Gayera arimo gukiza abantu babiri akiza uwo bita element na Bruce Melody ntibacu waka naka kanya ndabivuze nejo wundi yuma meza 6 bizazaga nidushaka dufote igisebe dushyiraho inyabarasanya cyangwa dufote ikintu turenzeho tuvuge ati ngo bira under contracting ngo nicyo kintu bapfuye gusa ejo wundi bazabyibonera hari umuriro hari umwotsi abari kisha hari umuriro munyarwanda yari ari umuriro ni so brain ushobora gufata ijambo ndabona wasabye Chris I don't know sinzi watangaga amajambo ngiye ntago mbizi ntago ndiko ni no brain fungura mic yawe urumva yeah so ngiye nuko mbibona no sikosa Man, you're not going to be able to do it. Kare nari mbaherekeje gusa bagiye guterura ibyo bavuga rero ivuka vuka byose uzi ibikisha niko ngo sikosa ngo mwa ngo mugiye gusenya 155 ngo mamutere byuma memo mugambana ariko se 155 wayisenyute ariko naragenze ndumbe gateka we birasenyutse burundu ngo ntago yibaho
cyokoza no brain babarira nkubaza sibyo ejo bundi wabonye ko bose bapostinze flyer baga postinga kuri page zabo babarira umbwire ejo mu gitondo nubona indirimbo isohotse wowe ukurikije ukuntu ibintu byose byatangiye ubyumva ibintu byose byaciye hanga kabisa story nyine uko tuyumvana n'ubukuntu twumva imeze ejo mu gitondo nubona indirimbo isohotse ari Kadena The Ben Ele adari babarira umbwire comment yawe nk'umuntu wakurikiranye ibintu comment yange ya mbere utabajije no brain brain ambara iyo ndirimbo iramutse sohotse gutyo element atayiri gate waretse ugenda ujya he element iyo ndirimbo iramutse isohotse n'ibyo tayirimo ngiye reka nange mbabura ntumbabura we na abatayirimo meka nkubwiye izaba ari yesheke ya mbere yabaye mu mateka y'isi n'abantu umuntu ibyo bintu byaba ari byo bintu bizambabaza mu mateka y'isi ni ukuvuga ngo byaruta iyo ndirimbo twayihomba twese kuko none se ubundi element ko yagiyemo nawe ashaka kujyamo kuko yabishakaga ugira ngo iyo ndirimbo ni ukuvuga ngo Kevin wicya ashaka nuko iyo ndirimbo ngo ashaka n'amashusho ugahita bayavanamo ngo element bagakora ibindi bro this is bigger than just a single song this is abantu bashaka gutwara game ki mafia urumva ntakindi byambabaza bro byambabaza nanamubujije namwe ati bro nuko ibyo bintu man bro sha sinze tu uretse eregare kambabwire mwebwe na ubwawe abantu babazi ngo ni ibintu bitoye ariko ndabizi neza kubera ko ere yishakira amahoro na kadakaba yishakira amahoro kandi akaba ari abavandimwe ni handi rwundi kade nyina rayiso none se wundi reka nkubaze beni yakore tuvugisha ukuri nka beni wahana rubu yakore iki yakore iki katategeka niba niyo mpamvu navuga ngo ari ikibazo cy'amafaranga mane ntagabani gabarinda kujya guseba cyangwa ngo birinde kugera ngo batarayishyura Beni na ubwe yaya hinza ntago ikibazo cy'amafaranga ariko rero mane uzi uko biri serie mane bari abaji babwiye element ngavemo none se wari uzi kodore wowe nta nubwo ikibazo cy'amafaranga none se ko bari baramaze gushutinga mane nyine bo byari byararangiye ngo ntago bashaka bro like ntago urimo kumva ishye mu nkweto zabo bo barabizi niko kurangira kwa 155 literally ishya kuguma hariya ni nka studio banari kumwe banagenda ariko ni gikomere gikomeye cyangwa se ni tash ni stain ikomeye ku izina ryabo numva ko ari igikomere ngiye numvaga ari ibintu byiza kuri bo niko ngiye numvaga ari ibintu byiza kubafana b'umuziki nkatwe twese nyine ni byiza ariko kuri bo it's a big defeat kuri bo man numvaga ari byiza numvaga nyine ubwo bagiye gukorana na Ere nejo bundi na Melody na Berry nawe bagakorana noneho sha game kajya yaryo abasore bisize amarange ngo ntago bishoboka urumva ariko nabo ntago borohewe niwe so ibindi tubyihorera so nuko meze Kevin Kadeni ntago sho bro naso ino ndirimbo ari kumwe na Ben gusa man nzajya hano muri kona nicare n'uruhinja ndire nirangira niturize n'icyo cyakira kuko this is a like nuguhereza legitimate abantu tipe bashaka gutwara game ki mafia bro bishoboka bite se oya kade wazakora ibyo byo niwe ngo nukora ngo iryo kosa ngo tuzaguhana igihugu kigendera ku mategeko bro gute se okay oya bino ibora ibi bya mu ma mistake yabayeho muri industry ya y'umuziki mu Rwanda tuki indirimbo nzina jiba bro yo mane ni indirimbo yavunye cyakoze ariko kade mane ikintu cya mbere cyo mwamenya ikintu cya mbere nuko nzi ko element ubu ngubu ari we muhanzi mwiza dufite none ariko ibyo nabyo ndabizi ko wasanga hano ari nawe bitamuguye amaho none se amenya ikibazo cyabari abatipe bamuteraniye ari benshi urumva none bafite hano bita ngo Kigali University sinje University cyo bayibonye ibyo ntazi byari byo urumva ngo baraguhamagara ya Kigali University n'ahantu heza mana yanjye n'ahantu baguhamagara ngo nta muntu n'umwe urimo ngo service zarangiye ukinjira muri wenyine ukaba ukinjira muri tubareba ngo bicaye hari ari ngo ari gikundi bro nta batipe bigeze ababa ngo baguhamagara muri Kigali University urumva ngo ugaca kuri bya escalator birebire ukazenguruka ukaza kwinjira muri wenyine ahubwo nabonye ngo hari umunyamakuru banakubitiyeyo ngo ngiye kese eshatu iyi ngiyi ya element yibaye umva se ngo hari umunyamakuru wakundaga kubavuga nabi ngo haza umubawunsi arambwira ngo ngwino nkubwire iyi bamwe ati ngo ngwino university wumve
aba kipe ngo bakagoterana bagakubita ngo garanye ngo gakagira ara sai jona magambo nuko nyina habifite ibintu wenda byawe mabisa ariko umba ngumbi ntago ngari gate yeye ko irita buzo mu ibintu byabaye kuri shade ntago bimuvugira azabyivugira ese wundi yaje akabivuga ibi byamubayeho igihe gito uretse kumuca amazi se bakamujyana hahandi inyuma hirya barangiza bakamuvugira bakamureba bakabuza abaseriveri kugira ikintu cyo kunywa bamuha barambwiye ati I'm going to go to the space. Umuntu bishashadi ati ariko mbabarira ngarakubwira ngo ngo fada ngo nimba koko kinyusi ibintu yarabikoze ngo nubwo n'icuti yange ngo nabivuge ngo nawe yari kuri space ngo ngakajya mubwira ngo zamo kubivuge ari mu mbere shadi arayivu noneho ngo Bruce niba byarakubabaje babarira musabye mbabazi chura kwa wenda nara jie mungu tazo nchitu ti anje, but I'm sorry. I'm sorry mbabazi. Kwa tingwa. Mbaita mbana ngu, shinze hali ngu wajira ngu mbana hamge, ngu mjana mbani VIP. Ngu mbana nyingu hasi, kukwa hali haba nwari mwagu chino mpira. Mbati, mbana. Nwane sija wini mwini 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 ugonyene ugozukuza haca nyine rega buri mwese ni nyogoye uri physically ushobora kuvayo ubwo uri physically fit izo nyashi bazi ko uri hozere wa physically fit uziruka bikunda rumba ngo shaje bara mubwiye mani mbabarenge ni munera ubwo ba block wa gatano dufite yo show na ba mauno kandi nange ngo shaje bara mubwiye ngo bahara umpa kuno ko tifata ngo byagenze ngo none ngo ari bicaye ngagira ngo biyunze none ngo bitibiganira ngo byose agakundi none bita ajye ko nabone birazamutse biragiye aramutwara nawe none asigaye wenyine bigiye yigumira ngo ari kumwe n'abantu bari bari kumwe bita bimutuma umuntu yombwira ati baravuze ati basange muri VVIP urakoze cyane mu biro muri VVIP none handi ubasanga ari bonyine ngarazamuka agezeyo ngo yicaye batabahaguruka bahamusiga wenyine ariko ama baje hada bareba ngo bita bijya mu indi vi yayi ngo ngabareba shati namenye game arimo kumukina agiye muyo bamureba shati aravuga ati none ngo reka ntumize ngakantu mbo ndimo kunywa kuko abasore sinzi ibyo bagiye kuganira akoze ko umuserivera amubwira ati abasore batubwiye ati wowe ntarwo tukuzi ngo ntitubwe cyo nakemwe ku mafaranga ye sha noneho mose cyatanu cyo cyabiha noneho shadi uko na mafaranga bayana n'ubwo ubuse kumunota wanyu ntabibwira bouncer wa undi ni mubi eh ngo yandubwire mu cyecuru abatashye ngo avaniye sura ngo bateguye kubateruye nguti ya bro mu cyecuru avuga ati se birashoboka ati sohoka none se kare bo babivuze shadi akuri inshuti yange bajya migenze gute none si iyo si ki mafia bro